Ndabasuhuje cyane mwebwe mwahisemo kubana natwe hano ku Nama za Queen 31. Mwebwe mwakoze subscribe, mwebwe mureba ibiganiro byacu bigiye bitandukanye, ndabashimiye cyane. Nawe rero niba ugeze hano uri mushyashya, nguhaye ikaze. Nagusaba gukora subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana mu biganiro bitandukanye binyuraho hano, haba mu buhamya n'ijambo ry'Imana ndetse n'inama zishingiye kubaka umuryango. Ubu rero ngiye kujya mbagezaho n'inkuru zigiye zitandukanye, inkuru zigisha, inkuru dukwiye kureberaho zikatubera icyitegererezo, ndetse n'inkuru zizajya zitwigisha uburyo twajya dukunda abantu bakiriho. Uyu munsi rero tugiye kubana mu nkuru yitwa Umukobwa Kevin. Tugiye kurebera hamwe ukuntu umukobwa Kevin yamenye agaciro ka mama we ari uko yamaze kwitaba Imana. Mukomeze mubane nanjye rero muri iyi nkuru. Ndabakunda cyane. Umukobwa Kevin yanze mama we amuziza ko ari umukene, amutera ipfunwe, ariko nyuma yaje gusanga ari we wamukirije ubuzima. Umukobwa witwaga Kevin yari umuhanga cyane mu ishuri, ariko yari yaravukiye mu muryango ukennye cyane. Papa we yapfuye Kevin akiri muto. Mama we Julienne amurera wenyine, akora akazi katoroshye ko gucuruza imbuto mu muhanda. Kevin yakuze aterwa isoni no kubona mama we yambara imyenda ishaje kandi acuruza mu muhanda. Kevin yifuzaga kuba umukire no kubaho mu buzima bwiza. Umunsi utazibagirana kuri mama wa Kevin. Ku munsi w'ibirori byo kurangiza amashuri, mama wa Kevin yagiye gushyigikira umwana we. Kevin amukubise amaso ararakara cyane ati: "Mama, kuki waje hano? Urabona utaje kunkoza isoni mu bandi bana?" Mama we yaracecetse ararira, ariko ntiyamusubiza. Kevin yaje kubona akazi ajya gukora, akorera ahantu kure cyane. Yaje kuba umukire, aza no gushaka umugabo ukize cyane. Imyaka yaje kuba myinshi, ariko Kevin atarasubira gusura mama we ngo arebe uko amerewe. Umunsi umwe rero Kevin yaje kurwara. Yaje kurwara indwara ikomeye cyane, hahandi yari akeneye umuntu wamuha impyiko. Abaganga baje kubwira Kevin ko atabonye umuntu umuha impyiko byihuse yabura ubuzima. Kevin rero atangiye guhangayika cyane. Abantu bose beneraga guha impyiko Kevin barabapimaga bagasanga ntabwo bahuje. Kevin arahangayika, yibaza uburyo agiye gusiga bya bindi byose bwa bukire bwe, ariko ntacyo yari kubikoraho. Mu gihe Kevin yari yihebye amaze kwiyakira ko agiye gupfa, yagiye kumva yumva abaganga bamubwiye yuko hari umuntu wamwemereye impyiko, ariko bamubwira yuko uwo muntu atifuje kumenyekana, atifuje kuvuga amazina yiwe. Nyuma y'iminsi mike Kevin yaje koroherwa, maze umunsi umwe abona umuntu amuzaniye ibaruwa. Iyo baruwa yari yanditsemo aya magambo: "Mwana wanjye Kevin, nari nzi ko ubuzima bwawe bufite agaciro kurusha ubwanje." Niyo mpamvu naguhaye imwe mu mpyiko zanjye. Nubwo mbona nkagutera ipfunwe, ariko kuri nge uzahora uri umwana wanjye nkunda. Kevin amaze gusoma iyi baruwa yagize ikiniga. Nyuma yo kugira ikiniga ararira cyane. Yahise yihutira kujya kureba mama we. Inkuru ibabaje cyane rero. Kevin ageze iwabo yasanze mama we amaze iminsi 3 apfuye. Mbega ibintu bibabaje! Kevin yararize cyane arahogora, kumuhoza biranga. Yatangiye gupfukama asaba imbabazi mama we, ariko mu by'ukuri mama we yarashizemo umwuka. Mama we ntiyamwumvaga. Mbese Kevin yatangiye kubona agaciro ka mama we, kandi mama we yamaze kwitahira. Isomo rikomeye rero twakura muri iyi nkuru: ntitugategereze ko abantu bapfa ngo tubone agaciro bari badufitiye. Ntitugategereze ko abantu bapfa ngo tubone kubitaho. Ntitugategereze ko abantu bapfa ngo tubone kubibuka. Iyi nkuru yatuviramo amasomo menshi agiye atandukanye. Icyo nabasaba ni uko iyi nkuru mwayumva mukayirangiza, kugira ngo ibatuviremo amasomo atandukanye. Hari aho usanga rero abana tugiye kure y'ababyeyi tukabirengagiza, tukagenda tukabaho ubuzima bwiza, nyabo tukibagirwa ko dufite n'ababyeyi. Ariko nyuma y'igihe runaka ugasanga tugeze aho tubibuka. Noneho muri kwa kubibuka tukabibuka tutakibafite, ugasanga twibutsa agaciro bari badufitiye baramaze kwigendera. Iyi nkuru rero yatuviramo icyigisho gikomeye cyane. Imana ibaha umugisha rero, Imana iduhereze umutima wo gukomeza kubona agaciro k'abantu bakiriho, aho kugira ngo tukabone bamaze kwitahira. Imana iduha imbaraga, Imana idushoboza. Ndabakunda cyane rero, Imana ikomeze ibahire, Imana ikomeze ibahe umugisha. Iyi nkuru niba hari aho igukoze, ndagusabye ukande like, ukore subscribe ndetse ukore share kugira ngo ibashe kugera kuri benshi. Imana ibahe umugisha cyane.